agiye gukina izungu ndo ntabwo agiye gukina ari ishuri tugende Abarabu. Uyata. Kiri kuvuga uvuge a yo mucapa. Ivindi mwe na ba. Mukanwe bite murao ese tukaramukanya mana we makuru use kutamba uniform ngo tujye kwishuri niko kugize utaramba uniform ngo tujye kwishuri bite yego kawo wenda bona wayibone iki nge nago ngenzaza kwishuri maze kutara nayibone nigana nihene oya ndavuga uniform uniform ngaisanga amafaranga wawe watanze yo kuyigura se oya ako nyi ndayifite ya niganaga ariko ngubire muko wanyi mukabije ubukene amafaranga y'uniform warayabuze nge uniform ndayifite abwo ikibazo nge nzaza nabyaye tunaye nzaza wabyaye kuri ko ushoboye kose rero ngubwize nge mubyaze birangira ujye kwishura ariko kubyara wari wabyara ngo ubu ukuntu bimeze ubwa mbere ayi we ndeko zinyubira reka nigiye kwishura ndakubwiye gira vuba ariko ugize bwangu ukamamagara we mwo kishuwa wageze kugise kiza nakubyaza aho guzambwira ngo nzaba nkubwira kukubyaza nakukanya byanze ne nkanswa abantu kada eh haro eh oyata na mahoro nine noneze ibi ino byoze ni kaze n'umutekano ako usibye ikibazo cy'intuza cyagize inzara no gupagasa cyane umuntu akagerageza akareba ariko fite inzara oyata nabonye akazi nago ari kuvuga ngo nuko ngize ubwo uko ntari nahembwa arantu ngo bazakoresha ibyibarurishamo bari ubwo bahise bampereza kubihagararira mu karere none ubwo ngiye kuja mu byo kugira ari abanyeshuri mfite ngomba kwigisha imibare zikogwaga gute gufasha abana ukagabanya abagabo wabona ba nyina kinyariye kinyeye ariko se ugura utazi ko ari wowe turiho kandi nkundi wose bababwiye ko muri abanyeshuri namwe murakabye urandeberara ubikanzu wambaye irareshyide yarabihwabaye kwiga yarabikumbuye pe yambwira ukobigaragaza ko kunova yewe ariko ni ingiyi niganaga ubu se baguhaze yewe munyeshuri ariko wowe ntandugira hari ntabwo ikabije nk'iyawe namaze rero hakuze ko atari yagakuze akuze mwamuretse ibi ni ibitekerezo byawe tugaragaje n'ubundi ko yari umwana yasubiye inyuma mu myumvire mu mpamvu ashobora kuba yarabuze aho yigaragariza oya tuvuga ko nduri bwica ariko tutabeshya niba ushaka kunegwa mwarimu ntari bumureke mureke mbabaze ngo rero yego ibi ni byo kukubyaza nako kandi nta kibazo nzakubwira n'undi se ko nta muganga dufite ku ivuko iyi ni si yanjye se mbyaziye ni nkanswe umuntu n'umuntu wawe ku ishuri ukambwe naza nkakubyaza ako kanya direkitoma umva rero umubiri wowe uraho ngaho uri kuri ofisi urasa nkaho utagira hepfo na ruguru n'ababyeyi nawe ufite kandi nicyo gituma nkubwiye ko nta mafaranga mufite iwanyu kugura inifomu nk'iyi nshyashya ubwo ifite n'ibya bindi bishaje yayindi niganaga reka rero amafaranga akubwire papa wawe papa wanjye urafite
amafaranga nese papa wanjye yamumenye ute eh ibyo byo nkubwire ndamuzi ndabizi namakuru mfite nsho ndamuzi neza neza niba hari ufite kira inara kwivuko se none oya ni kwirembo se nangwa ni ni hano kwivuko amafaranga mfite amafaranga mfite yeni tangiye kuvuga amafaranga mfite nta ufite ni utafite ari kuma nkubwire umumbwiye nkamumenye akaba amafaranga nayaguhereza akagwa amafaranga mukubwiye mukubwire mumbwire nge nge ne utarayama nzayaguha eh mukubwiye sukankwepa niba nta ufite mvi imbere mva mu maso wende tuzahura uyafite niba nta ufite ciao ciao sa ugiye se nihe bye shiro ngiye ku ishuri ndabanzanye zirikenge ku ishuri mhm afta garuke okay ugera kubisumbwire gusa nkwere sawa urabizi kubwire no kukubyaza ntugire ngo navira mwaho naki bwo byo nzakwishura bwo nza naye bose ari basi mbwire uko atangizwe eh uko atangizwe ariko uvuga ko wize uvuga ati a ba da da cha cha nige yitu byubona zero kwishura ibyo se ntago bihagije sawa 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 umundi rekambabaze Nabu murimo murabura kwita reba nk'iki ntamakaye kijyanye makaye n'ubuga n'ubu ntayo murimo murareba ahubwo ibintu bitabareba ubundi mwambonye uri burangaza abantu muzebe na mwari muzamurangaza ntuzatuma yigisha uri bukaye ko mwari mu nibyo muzajya kwiga ari pastor lesionika chanago ryigamo naga ryigamo nango arari mwigisha rega nawe bararirimba akabyina nk'ihene ya buri kugishaka bavina mwonje uziko yarishimye atasukariwe tuvuga uyu ntayo nta namafaranga yo kugura uniform mu aho kugira ngo ugure uniform nk'iyi wabyihorera ugakenyera ibi ni uniform ubusa kuri ibu ntandende zibayo ubuse narya biragenda bite uri nawe gatye gucika birababaje se kamagara neza No ntago ari guhagarara ahubwo ihagarareho tukurebe kuko yatuve muri kano kuhagarara tujyane mwari mara twice none tujyane wese muravunwa wabana dukubiswa tuzizi ibintu mwoje tugere tujyane kandi nzabatsinda anaze nyuma wowe wowe sutinga mbatsinda kuri ya mede deshe na mwenda mwenda bibaye imbere batakuru vuga ngo ni imibare zigiye zitanu cyangwa ufashe abo banyi nako bakuramo ibitenge ukabajyana muri roye ibyo byose ni barurisha imibare nakuraye bafashe imigati bakagabanya abigishwa bira byakozwe bite mu buhe buryo ngo ninjye uzabihagararira rero ku rwego rw'intara ku rwego rw'igihugu bazanjana no kugwisa ngo ndi kubona imibare rinjye uzizi baragira ariko nta mafaranga mfite mwanshiraho nshiraho nka 200 gakago Anatu baga inchuti siri. Zoro nyakuye ngo nzuhuze guco gusa siri. Umva siri. Siri. Siri yo. Aga marizo nako gacunga ku muntu agiye kwisabira 200 ka. Siri yo. Eh ni kukubwira 200 mwa. Nako gacunga ku muntu agiye kwisabira 200 ka gahita giko. Mutwana kire bari. Ewe mwe komuja mushoreranye yo haza umwe umwe mwari murabi ko nziko mwese mutuye ahantu hatandukanye hari ikibazo twarindanye arindanye twakerewe se n'ubwo ntari n'ubwo muje kwiga cyangwa muje guteza ubwega mu rugo rwanjye se saya masaha mwa tubiye hari je ntagira ntero mwako 700 naga basubiza Nu, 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 n
Tuivuge nayo. Mwivuge nyine. Dusubiremo twese. Ibintu bizamenye barurisha nibari. No twigisha tubwira nabire. Faratuhahamuye aka. Umunsi ushaka kwitwigisha no kugabanya. Kugabanya. Bizi tuje mu mateka yo kubyimbogo bwawe byageye. Barabugabanye. Zugo na bwuzo. Oh! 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 Cupțin. Am mânat. Să-mi dau cunoștere, eu nu știu. Nu știu, Umudigi. Nagani magamba basa vjega u. U umurav. Bine, mari. U. Za. Za. Zambi. Ani batagira ubwenge mwarimo aravuga za mukabivuga ibintu bidashobotse za zambi sibwo kwazanye ne mushu bakeje mwarimo ejo namubwiye byihete kizirike nayi shira kuri akaguru kameze nk'iza nacyo kujya ngo itaza kwikina bazize ugaguruka bise kandirite wumva uretse mwarimo ntanye mbere kikinkine ba mwarimo ushira ngaho mwe mwari nari nzanye hene no amafaranga wabuze magana arindwi ariko yemeje kuri umwarimu mwiza nzajya ashyiraho magana inani guca amafaranga arani uko guhwerahwerana n'ihene se uzanye ihene mu ijuru ko ihene igura 30 ndamutse nyigurishe wagira amahirwe nkagwa 15 15 nabyo nkisayidira mu rugo bireba mwarimu ntabwo bibareba Warakerewe cyane. Nakerewe. Kwize ibintu byinshi byinshi cyane. Ngarasuramo wenyine. Eh. Ah! Subiramo. Ah! Abarabu. Yata. Kiri kuvuga uvuge ah yo mucapa. Ibi ndimwe na ba. Ako si. Kibi cyo kwigarira abantu bakuze. Ubuntu buze utwo ngutwa dutora ngo bebe mwavuze ngo kwiga ngo nabo nize ndi kwanza none ngo mwereke ko ibintu hano nta mikino zirimo mwaje kwiga sibyo ka mwaje kwiga kugira ngo muzamenye iki ubwenge ubonaka kanye nta bwenge mu ariko nta bwenge ako ntago ari twese ni amafaranga bafite twese ni turi twese nta bwenge mufite mwese nta amafaranga mugira ngahuza ubwenge navuga kabufite ndabufite nge navuye mu rugo uzi inyuguti zose twavuze ngo I Nyashko. Aya vuga inyuguti zose. I. I. U. E. Ariko yiwe. U umusatsi. Ubu nkamwe muzafatwaye. Nubwo nta bwenge bafite nta namafaranga. Na ni wewe udafite ubwenge mu badafite ubwenge. Fiti hene. Kuzana ihene mu ishuri. Nayo ikagomba kwiga. Yavuze ngo fati ihene yawe. Ihene vuga ihene. Vuga izina ryawe. Uso cyangwa ugende. Ah. Vahana. Ni ko nyibwiye se ngivuga ihene vuga ihene shana waje kwiga nibirimba ndagutanga 130 kuri 170 kuzana ihene tugende n'esi bona aba ihene waje se tyaranja simbona kuzera ntinuriya musaza nuriya musaza nabo warashaje ubundi mu mateka go kwiga bigusaba kugira ngo ujane mu mutima gwawe gwose Sibyo? Yego. We fate, we concentrate. Iki gisuka ni iki? Nyine naje nazanye isuka kugira nimva kwiga mpita njya gukora ibijumba. Nawe taha.
ugomba gutandukanya ishuri n'izindi mirimo zitandukanye. Usanga bariye mwari. Ntabye imbabazi. Cyacurungana nawe. Buzi wazabarurisha imibare nawe ubwawe ntazi ugira. Ndebere ni ukuri kw'Imana. Weho si ibyo byatsi n'ibyi. Imvi ya gusara amasaka mbona nakerewe mpita mpita yakonza kwifuza. Ubuza wikoreye igifuka cy'amasaka. Ariko ngiye ntago ari isuka. Gashyira muno mu nzu z'ubwiye. Uzakomeza wige. Ntacyo naza kugashyiramo dusoje. Ubwo bigarambitse hano ku muryango. Baranyica ariko. Ariko uzi ko koko mukeneye kumenya ubwenge. Aha. Tugiye mu mwanya wo kugira ngo tucisheho akantu ko kugira abanyeshuri basubire mu buyanja. Sibyo? Yego mwana. Agashuri kacu karimo amashusho. Na mwarimu wacu turamukunda cyane. Iyo tugiye gutaha tumusezeraho. Bye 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 tuzabona nejo. Bye bye tuzabona nejo. Uti bye bye tuzabona nejo. Bye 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 tuzabona nejo. Uti bye bye. Mugore. Urarimba se umunsi rwose. Dufite umwarimu turera waradukunda nabikubita tuzamugurira akamodoka ko kumujana ita aho kuja kureba ubwo mugi nitumara kumenya gwenge gwenge nimbo tuzakorera igihugu u Rwanda rwacu rutera imbere. Kurekereyesa kuruhuka ikintu twabana mukaba muri ihugura ati ni cyubura barurisha imbare iragoraga dusiba ku mugozi kumbe ibi bisaka ntabihuye sha Oya wana muza 250 hari ico se ako subwo we simbuka utangiye mu kabiri gatatu ujamo cyakora unere ya gatatu ewe na mu kintu kuri mu kaje cyambuza na senyi sana ya dishiki nimwe kabiri gatatu kane gatatu arabijanye komeza kongera na byawe na mu kintu kuri mu oya naze yinjire Umaye na magana binagashiki. Uri kuvamo hashize umwanya. Nazare bako no gisimbuka. Eh. Aga dushiramo umusaza. Uhe. Eh. Eh. Oya narindi kukigwano kwishu. Ndi kwishu. Samari mu kwari kutwikira. Komeza agiye gukina izungu no kwari. Eh, ndi kwishu. Tugende. Eh. Changu za magana binagashiki. Yego, kunumwe musazari. Kaza mukiye. Komeza akasi mu kwari utsimbu. Uza guza magana 250. Ase mwari waye. Nari waye. Tugire. Eh kongere Mari mari mara kicha ngaho niba nta gufuta kugira jambi Eh gira jambi abari munguza munguza mwari Ikukigo mwari Ngari mu gusha mwasa None se Ndi babwe mu nzungu rizimigura None se cyo kajyamo Ese cyo giyemo Musubire hari Kose kandi Gare nari magi twari turimo kurekereza Mwirekereza Ei, ndi kuti wanguza, wambaru kanguza mwako tuziranye.
abiri n'itanu. Eh, abiri n'itanu na. Wapi? Ngakwiye nimero nkirira hijana. Aha. Nawe rimbe. Ah na makanda. Yawe. Baraza. Za! Za! Gani mutayi?